Red Blue JD. Bicende abahanga b'abanyaburayi niho babonye igitekerezo cyo kubaka indege ihigi yari isanzweho kuba nini ariyo Boeing 747. Hagendewe kuri yari isanzweho, aba bahanga babonye ko bafite akazi ko gukora mu rwego rwo gushyira hanze igihangano gishya cy'indege ihiga izindi mu bunini. Mu mwaka w'1944 nibwo iyi ndege bari bagiye gutangira kubaka, bayihaye izina ritangirwa na A3, nyuma bakurikizaho XX, bisobanuye ko aribwo ibitekerezo byayo byari bitangiye kuza. Muri uyu mwaka kandi igikorwa nyirizina kiratangiye mu bushakashatsi kandi hagendewe ku ikoranabuhanga ry'imbere, kuko iyi ndege igitekerezo cy'aba bahanga yagombaga kuba ari nini bihagije. Iyi ndege yagombaga kandi kubakwa hagendewe ku bibuga bisanzwe bihari, ariko karebwa ko byaba bifite ubushobozi bwo kuba byakwakira iyi ndege. Iyi rutema ikirere kandi ikiyongeraho n'uko yagombaga kuba ije kugabanya kuva kuri 15% kugera kuri 20% ku giciro cy'indege ya Boeing 747 yatwariragaho abagenzi. Iyi ndege kandi ikaba ifite 49% by'uburebure ugereranyije no kuva ku butaka ku ndege yari isanzwe ari nini, naho 35% ku byicaro by'iyi ndege. Ikaba isumbije iyi ndege ya Boeing 747 yari yaraciye agahigo ko kuba indege nini kandi ngari. Aha iyi Airbus A380 abagenzi bagenda mu bwisanzure burenze kuruta iyi ndege yari isanzwe izwiho guca agahigo ku bunini. Iyi sosiyete kandi ya Malaysia Airline, hifashishijwe ikoranabuhanga ryigiye imbere, iyi ndege ya Airbus A380 ubwo yashyirwaga mu nyigo yagombaga kuba ifite byibuze 10 kugera kuri 15% by'ubunini ku yari isanzwe. Ikoreshwa ry'amavuta make ndetse n'ibindi biyigendaho kandi ikaba itagira urusaku rwinshi. Uyu ni wo mwihariko w'iyi ndege. Nguhaye kandi ishusho y'imiterere y'iyi ndege, yaba mu bugari cyangwa mu burebure bwayo, nuko ifite uburebure uvuye ku zuru ry'imbere kugera ku mpera aho twakwita ku murizo haresha na 76 meters, naho uko amababa ateze kuva ku ruhande rw'iburyo kugera ku mpera y'iruhande rw'ibumoso haresha na 79.8 meters, naho uburebure uvuye ku butaka ugereranyije naho ibaba twakwita iryo ku murizo rigera hakaba haresha na 24.1 meters, naho uburebure bw'icyo twakwita cabine cyangwa se aho abayobora iyi ndege baba bicaye, iki gice cyonyine gifite 76.8 meters. Amajwi aturuka muri iyi ndege Airbus A380 ku munsi wayo wa mbere wo gutangira ikoreshwa mu gutwara abagenzi, ndetse akaba ari ya ndege igiye gutangira kogoga ibirere by'ibihugu bigiye bitandukanye. Ndetse nk'uko bigaragara mu guhurirwaho n'abahanga mu byo gukora indege, bashakaga kuba bakora indege akataraboneka ku isi. Aha indege zose zabayeho bivuga ko iyo ari yo ndege umugenzi aba ashobora gukora urugendo atekanye, yaba mu buryo bw'ibyicaro kimwe n'izindi serivisi zitangirwa muri iyi ndege. Nk'uko bimenyerewe ko mu ndege hagenda habamo ibice bigiye bitandukanye bitewe n'ibyiciro by'abagenzi, iyi ndege ifite ibyumba bigera kuri 7 byifashishwa n'abakora ingendo muri iyi ndege, ari nabyo bigaragaza ko iyi ndege ari nini koko. Amababa yayo ubwayo nk'uko twakomeje kubisobanura ni maremare cyane, ndetse nayo ubwayo ari ndende. Buri wese yakwibaza ku buryo iyi ndege yaba yaratekerejweho ndetse n'uburyo yaba yarakozwemo hanagendewe kuri tekinoloji igendanye n'icyerekezo. Kuba iyi ndege kandi ari nini ni nabyo biyiha kuba ifite amababa maremare kandi magari, ku buryo hari n'ababigereranya no kuvuga ko rimwe na rimwe hanakinirwaho umupira bitewe n'ubugari byonyine bw'aya mababa. Ahangaho umuntu yakwibaza niba iyi ndege yabibonaho yabasha kururukira. Mu gihe ibi byose byakwibazwa, twibuke ko habaho ibibuga mpuzamahanga biba bifite ubushobozi bwo kwakira indege nini cyane, kuko byonyine nk'uko bigaragara iyi ndege ni nini bihagije, kuko kugeza ubu nta n'iyindi ndege yari yayisimbura. Abakoze iyi ndege kandi bavuga ko igitekerezo cyo gukora indege ingana gutya byaturutse ku bwami bw'inyamaswa, Animal Kingdom. Abenshi tuzi igisiga cyitwa Kagoma. Iki gisiga akaba aricyo cyakubeho igitekerezo cyo kuba iyi ndege yakubakwa. Mu kwitegereza iki gisiga niho havuye gutera intambwe bwa mbere mu bushakashatsi bwo kureba niba koko iyi ndege yakubakwa nk'uko yatekerezwaga. Ubwo ibi byose byakorwaga kandi hifashishijwe imwe muri za kaminuza zo mu Bwongereza, nibwo batangiye kwiga ngo harebwe ese koko birashoboka hagendewe ku gitekerezo cyari cyavumbuwe.
aho batangiye kureba by'umwihariko imiterere y'amababa y'abagize indege. Igishushanyo cy'aya mababa cyabanje kwigwaho mbere kugira ngo harebwe neza uburyo uburinganire bw'iyi rutemikirere yaba yizewe koko. Icyifashishwa aha ni ugupima uburyo umuyaga ukomeye ushobora gusunika aya mababa bitewe n'icyerekezo yabiganamo, ndetse no kwirinda izindi ngaruka zose zaba zihari. Ubudahangarwa ku bunini kandi nibwo bwagombaga gutuma higwa byigiye imbere, kugira ngo hatabaho no kwibeshya na gato mu byo baba barimo gukora byose, ndetse aba bahanga mu bya za rutemikirere bo bashakaga kubigeraho nta nkomyi kandi bumva koko ko bizagerwaho. Ibaba abenshi bita iryo hejuru ku bantu benshi bitegereza iby'indege, babonaho twakwita ku murizo igice kimwe kizamuka ikindi gitambitse. Mbega umuntu yavuga ko babikoze umusaraba, ari byo bita ibaba ry'impera. Uko rigenda rirushaho gusunikwa n'umuyaga bitewe n'ubutumburuke bw'aho iyi ndege iri, nibyo biba bishobora gutuma habaho gusunikwa yerekezwa hasi cyangwa sijya hejuru. Mu gupima ubudahangarwa bw'aya mababa kandi hifashishijwe umuyaga, ndetse no mu buryo bw'urumuri, kugira ngo harebwe niba koko ibyatekerezwaga bigomba kugerwaho, ndetse ari nabyo ku ndege nyirizina barashyizeho utuntu dutuma umuyaga utateza ikibazo kuri iyi ndege, kuko byose byabanje kwigwaho mbere. Kuko kugeza ubu aba bakoze igishushanyo mbonera cy'iyi ndege bakoze uburyo ibaba rigira utuntu tumeze nk'amenyo, ari nabyo bituma byonyine rigereranywa n'iry'inyoni ya kagoma, igisiga kinini. Icyari gikurikiyeho mu bushakashatsi ni ukureba neza noneho uburyo byose byaba byashyirwa mu bikorwa, ariko nubwo ubu bushakashatsi bwari bukomeje ntabwo byari byoroshye, kuko byose ari inyigo ibigomba gukorwa. Izina ry'uyu mushakashatsi ku cyiciro cyari gikurikiyeho ni COSAC, ndetse aha ikigiye kwifashishwa ni kagoma. Iyi kagoma icyo yari igiye gufasha ni ugupima ibijyanye n'urugendo rushobora nk'uko dushobora kugereranya, kuko iyi ndege ishobora kuzenguruka Aziya yose, ndetse ari n'uburyo bwo kureba ikibazo cyose cyazagera kuri iyi ndege ya A380. Kwiga no kureba ubutumburuke ugereranyije n'aho iyi ndege ishobora kugendera, igitegerejwe ni ukureba ese mu metero 20 indege igihaguruka ugereranyije n'ubushakashatsi bakorewe kuri kagoma, ese ni iki kiba cyashobora kuba. Aha icyagaragaye nuko amababa y'iyi ndege yagombaga kuba manini ariko adafite n'uburemere bukabije. Gusa ubushakashatsi bwakorewe kuri kagoma ubu biragoye kubukoresha. Aba bahanga kandi bakoze iyi ndege, umuntu yavuga ko imitekerereze yabo igendeye kuri iyi nyoni iri hejuru cyane. Uburyo bwo guhangana n'umuyaga nicyo cyabanje kurebwaho mu rwego rwo kubasha guha umutekano uhagije iyi ndege. Muri uku gushaka ingamba zo guhangana n'umuyaga, niyo mpamvu bashyizeho uburyo amababa ashobora kuba atambitse ndetse aberamye, dore ko n'izindi ndege nyinshi usanga ariko bimeze. Noneho ku mpera hakabaho icyo twakwita agasongero kasa n'akazamuye. Witegereje nk'impera y'amababa ya kagoma ushobora gusanga nayo ariko ateye. Aha indege ya mbere ku isi mu bunini ibonetse kandi igendeye kuri bimwe mu byaremwe. Gukemura ikibazo kimwe nuko hashobora kuba hakorwa indi ndege nk'iyi ngiyi, ndetse ikaba inyunganizi mu bijyanye na serivisi z'ubucuruzi, ari byo bikuraho kugabanya ibiciro byariho bikava ku kuba bihanitse ahubwo bikaba byagabanyuka cyane. Hakabaye hatekerezwa ko ugendeye ku bunini bw'iyi ndege yakabaye itwika amavuta cyane, ndetse ikaba yakoresha amavuta y'inyongera, ariko siko bimeze kuri iyi ndege kuko ntabwo ikoresha amavuta ndengakamere. Mu kubasha kugaragaza imiterere, ubunini bw'iyi ndege ndetse n'uburyo aba yaragiye yubakwamo, ikigaragara ni uko ari indege y'akataraboneka, kuko ibyumba bigize iyi ndege ubwayo ni akataraboneka. Ndetse katurebere hamwe uko iyi ndege mo imbere iteye itararangira. Ibikoresho biyubatse byabanje gukorerwaho ubushakashatsi ngo hapimwe ubushobozi bwabyo mu bijyanye no kuba byakomera. Motere enye nizo zifasha iyi Airbus A380 kuba yakogoga ikirere, ziyiha ubushobozi bwo gukora ingendo za kure. Kimwe mu bisubizo ku bacuruzi bakunda kuzenguruka isi bashakisha imari ndetse banazijyana mu bihugu bitandukanye. Iyi ndege kandi bamwe muri aba bayenjeniyeri bayubatse ubwabo bayigeranya n'inyubako nini. Unarebye ubunini bwayo mu gihe batarayigabanyamo ibyumba, yaba iby'umuntu yakwita iby'abanyacyubahiro ndetse n'ibyumba bisanzwe. Mu kogoga ikirere kw'iyi ndege kandi ibitwaye umwanya ungana na metero kari 300,000. Gusa n'ubundi igikomeje gushishikaza abubatsi b'iyi ndege ni ugushakisha ubundi buryo mu kugabanya byigiye imbere ibiro by'iyi ndege ifite, iba ari byo bibafata ndetse bikanabasaba kwiha ikindi gihe kinini. Iyi ndege kandi abahanga bayubatse ubwabo bayigeranya n'umwambi
ndetse ya myambi ya kizungu gisobanuye uburyo bagereranya kuguruka kw'iyi ndege Airbus A380. Mu nyigo yayo kandi umushakashatsi umwe yifashishije igice kimwe cyari kibujijwe kugerwamo n'undi wari we wese cyakoreshwaga n'ingabo zirwanira mu kirere z'Abanyamerika kugira ngo ahigire byinshi bishobora no kuvanaho imbogamizi zimwe na zimwe zakabaye zibaho mu gihe habayeho inyigo itari nziza. Aha hashakishwaga ibikoresho bikomeye kandi bidatanga uburemere burenze. Hifashishijwe ibikoresho byakoreweho ubushakashatsi muri kaminuza imwe yo mu Bwongereza, babikoresheje mu gice kirasirwamo ibiremereye. Icyo bifashishije muri twageranya n'intwari irasa ibiremereye n'inyama z'inkoko, ariko zigakoreshwa mu buryo bwa bya bisasu biremereye bitewe n'imbaraga n'uburemere bisohokana muri iyi ntwaro. Iyi ntwaro bayise Checking Gun. Ikigenderewe kandi ni ukureba niba nta kintu cyose gishobora kuba cyateza impanuka kuri iyi ndege, nko mu gihe igisiga ubwacyo cyaba kigonze nko ku ibaba ry'iyi ndege cyangwa se kujya muri motel. Ubu bushakashatsi kandi babukora bagereranyije n'umuvuduko iyi ndege yaba iriho mu gihe yatangiye urugendo iri mu kirere, bihabwa ikigero cya kilometero 290 ku isaha. Aha ikigiye kurebwa hifashishijwe iki gikoresho gikozwe muri aluminium ndetse n'izi nyama, ni ukureba ese koko iki gikoresho kizangirika cyangwa inyama ni z'ubwazo ziri bwangirike. Ikigaragara ni uko icyangirika cyane kuruta ikindi ari uko inyama z'inkoko zangirika zikaba uduceke, bisobanuye ko iki gikoresho cyifashishijwe muri bimwe byubatse iyi ndege bikomeye koko. Iyi ndege nini ku isi, kugabanya ibiro byayo ni ingenzi. Iki gikoresho cyari cyakorewe ubushakashatsi mbere gikozwe muri aluminium, cyari gifite milimetero 0.9 z'umubyimba. Ubushakashatsi bwakomeje gukorwa hifashishijwe izi nyama kugira ngo harebwe neza koko ibikoresho bya nyabyo byagombaga kubakishwa iyi ndege. Ubwitonzi mu bushakashatsi buhambaye. Ikiriho nuko abakoze ino Airbus A380 bifashishije ibikoresho bikozwe muri aluminium kandi byibitseho gukomera kwigiye imbere, ari nacyo cyatumye iyi ndege bayigeranya na wa muheto witwa Mongo wakoreshejwe mu kinyejana cya 12 hifashishijwe kwirinda umwanzi. Aba bahanga kandi banayigeranya n'intwari imwe ifite imbaraga nayo y'umuheto bise Longbug. Byose ari mu rwego rwo kugaragaza uburyo iyi ndege ifite ubwirinzi ku kintu cyose gishobora kuyiteza impanuka mu gihe yaba iri mu rugendo rwayo. Imikoreshereze y'iyi miheto niyo bifashishaga mu kugeranya uburyo bw'imikorerwe y'ibikoresho bigiye bigize iyi ndege. Imbaraga zifashishwa mu gihe ufora umuheto ndetse na bwa bushobozi buha uyu muheto kutavunika, ahanini biterwa n'ubushobozi wa muheto uba ufite, ahubwo bidatewe n'imbaraga ziba zakoreshejwe mu kuwufora. Nk'uko mu gihe umuheto umwe waba udakomeye ushobora kuwufora ukavunika n'umwambo ubwawe utarawohereza. Aha ni mu rwego rwo kugaragaza imbaraga zitandukanye zitanga kandi ishusho yo gukoresha ibikoresho bitandukanye. Muri kwa gukomeza ubu bushakashatsi ndetse no kugaragaza uburyo gukomera no kuramba kw'ibikoresho bimwe na bimwe byaba byarubatse indege ya A380 akataraboneka mu bunini, haracyakomeje kwifashishwa ubushakashatsi butandukanye ndetse hanifashishijwe ibikoresho bitandukanye. Hagendewe ku bushakashatsi ku gukora umuheto hifashishijwe ihembe ry'imbogo ndetse n'ibindi bikoresho nibyo bitanga intwari ikomeye. Ikimenyetso cyo guhuriza hamwe ibikoresho bitandukanye ngo hubakwe iyi Airbus A380, nk'uko iri hembe ry'imbogo ryifashishijwe mu gukora umuheto ukomeye, nicyo gishobora no gufasha aba bashakashatsi gushaka ikintu cyose cyatuma indege ikomeye ikorwa koko. Mu kinyejana cya 2021 ibikoresho bitandukanye byari bimaze guhindura byinshi mu ikorwa ry'iyi ndege. Nyuma yo kwifashisha ya aluminium ndetse na rya hembe ry'imbogo, habonetse ibikoresho bibiri byifashishijwe mu ikorwa rya Airbus A380. Uko kandi ibi bikoresho byakomezaga kugenda bikorerwaho ubushakashatsi, niko byatumaga hanabaho gushaka ibindi bikoresho byafasha gukora iyi ndege, ndetse hakibazwa ku kuba hakoreshwa ibirahure. Ibintu byari bigoye kuko kumeneka kwabyo byaba byoroshye cyane, ari byo bigereranywa na wa muheto udakomeye ufora ukavunika byoroshye, ndetse bikanagaragaza rya tandukaniro ry'ibikoresho biba byarifashijwe mu gukora iyi miheto, binatanga itandukaniro ry'ibikoresho byifashishwa ndetse n'uburambe bwabyo mu gukomera. Aha ibyo batekerezaga byose babigezeho uko babitekerezaga, ndetse binagaragaye ko ibikoresho byavumbuwe bikomeye uko babyifuzaga. Uku kugeranya uku kwihagararaho ku gukomera nibyo bigereranywa no kuba habaho bya bitero bituma habaho ituritswa ry'indege ikaba yaturika byoroshye, ndetse bikagaragaza ko ibaye idakomeye
ishobora gushwanyuka nk'ikarito. Ariko ubushakashatsi bwafashije gutuma hibandwa ku gukomera kwa Airbus A380 binagoranye kuba yaturitswa byoroshye. Aha bisobanuye ko iyi ndege Airbus A380 ihuriweho n'imbaraga zitandukanye kandi zihanitse ziyifasha gukomera no kwirinda akataraboneka k'indege kagizwe n'uruhurirane rw'ibyumba bimwe hasi ibindi hejuru ku buso bungana na metero kare 70 ikozwe na 25% bya aluminium ndetse n'ibindi byose bifasha mu budahangarwa bwayo. Iyi ndege iri mu kirere ubunini bwayo nta na kimwe bubangamiraho mu rugendo rwayo. Ku cyicaro cya Airbus kiri Toulouse mu majyepfo y'uburengerazuba bw'Ubufaransa, ahubakirwa icy'umuntu yageranya n'ibiguruka binini. Aha icyo umuntu yahamya nuko Airbus A380 ariyo ndege nini ngari mu mateka y'isi kugeza ubu. Aha kandi hanakozwe ubushakashatsi kugira ngo harebwe ese haramutse hagize ikibazo kiba kuri iyi ndege biroroshye kuba umuntu yarokoka. Aha mu bushakashatsi bwakozwe hatanzwe amasegonda 90 gusa ngo buri wese ashake uko yarokora ubuzima bwe acika umuriro. Gusa ukurikije uburebure bw'iyi ndege usanga nta hantu umuntu yaba afiteho gucikira mu buryo bworoshye, ariko iyi ndege icyo yibitseho ni ibihita byirekura by'ubwabyo bishobora gukoreshwa nko mu buryo bw'amasikariye umuntu yamanukiraho mu buryo bworoshye. Ndetse aha kandi ho kumanukira hakozwe n'umwuka hafasha umuntu mu buryo bwihuse mu gihe bibaye ngombwa. Aha nibyo benshi bakunda kwita airbag. Aha kandi mu gihe indege ya Airbus A380 irimo kururuka ku kibuga bitandukanye n'uko bisanzwe kuko amapine ubwayo abanza hasi afite icyo twakwita nk'ikiyafasha kuticeka ku buryo abagenzi barinda bagera ubwo bavamo nta kindi kibazo na kimwe bumvishe yaba mu guhaguruka ndetse no kururuka. Mu kururuka kw'iyi ndege ifite uburemere bwa toni zisaga 560 ndetse n'abantu 583 mu gihe itwaye abantu bayuzuye neza. Aha kandi niho aba bahanga bayikoze bavuga ko byose babikesha ikoranabuhanga rirambye kuko yubwayo yibitseho ibikoresho bishobora kuramira ubuzima bw'abagenzi mu gihe habaye ikibazo. Ikiganiro usobanukirwa cy'uyu munsi tugicumbikira aha ngaha. Ndakurarikira gukomeza gukurikirana ibiganiro Isango Star gutegurira. Jye nari Imana Iranguda Jean Paul, twari kumwe mu kiganiro usobanukirwa naho ubutaha. La puissante radiation brûle la couche supérieure de l'atmosphère. Ubwo nokuvuga ko tazatungurwa nuko imyumbati n'ingano byahazaza ushobora kubitera rimwe ubundi ukabyara umwana akarinda agira imyaka 20 ikiriho utarongera gutera indi usarura gusa kandi buri mwaka. Red Blue JD. Abisumbije indege ya Boeing 747 yari yaraciye agahigo ko kuba indege nini kandi ngari. Aha iyi Airbus A380 abagenzi bagenda mu bwisanzure burenze kuruta iyi ndege yari isanzwe izwiho guca agahigo ku bunini. Iyi sosiyete kandi ya Malaysia Airline hifashishijwe ikoranabuhanga ryigiye imbere iyi ndege ya Airbus A380 ubwo yashyirwaga mu nyigo yagombaga kuba ifite byibuze 10 kugera kuri 15% by'ubunini ku yari isanzwe. Ikoreshwa ry'amavuta make ndetse n'ibindi biyigendaho kandi ikabitagira urusaku rwinshi. Uyu ni wo mwihariko w'iyi ndege. Nguhaye kandi ishusho y'imiterere y'iyi ndege yaba mu bugari. Red Blue JD. Bucyenda abahanga b'abanyaburayi niho babonye igitekerezo cyo kubaka indege ihiga yari isanzweho kuba nini ariyo Boeing 747 hagendewe kuri yari isanzweho. Aba bahanga babonye ko bafite akazi ko gukora mu rwego rwo gushyira hanze igihangano gishya cy'indege ihiga izindi mu bunini. Mu mwaka w'1944 nibwo iyi ndege bari bagiye gutangira kubaka bayihaye izina ritangirwa na A3 nyuma bakurikizaho XX bisobanuye ko aribwo ibitekerezo byayo byari bitangiye kuza. Muri uyu mwaka kandi igikorwa nyirizina kiratangiye mu bushakashatsi ndetse akaba ari ya ndege igiye gutangira kogoga ibirere by'ibihugu bigiye bitandukanye. Ndetse nk'uko bigaragara mu guhurirwaho n'abahanga mu byo gukora indege bashakaga kuba bakora indege akataraboneka ku isi. Aha indege zose zabayeho bivuga ko iyo ariyo ndege umugenzi aba ashobora gukora urugendo atekanye yaba mu buryo bw'ibyicaro kimwe n'izindi serivisi zitangirwa muri iyi ndege.
nkuko bimenyerewe ko mu ndege hagenda habamo ibice bijya bitandukanye bitewe n'ibyiciro by'abagenzi. Iyi ndege ifite ibyumba bigera kuri 7 byifashishwa n'abakora ingendo muri iyi ndege, ari nabyo bigaragaza ko iyi ndege ari nini koko. Amababa yayo ubwayo nkuko twakomeje cyangwa mu burebure bwayo nuko ifite uburebure uvuye ku zuru ry'imbere kugera ku mpera aho twakwita ku murizo haresha na metero 76, naho kwa mababa ateze kuva ku ruhande rw'iburyo kugera ku mpera y'iruhande rw'ibumoso haresha na metero 79.8, naho uburebure uvuye ku butaka ugereranyije naho ibaba twakwita iryo ku murizo rigera hakaba haresha na metero 24.1, naho uburebure bw'ico twakwita cabine cyangwa se aho abayobora iyi ndege baba bicaye, iki gice cyonyine gifite metero 6.8. Amajwi aturuka muri iyi ndege Airbus A380 ku munsi wayo wa mbere wo gutangira ikoreshwa mu gutwara abagenzi ndetse hagendewe ku ikoranabuhanga ry'imbere, kuko iyi ndege igitekerezo cy'abahanga yagombaga kuba ari nini bihagije. Iyi ndege yagombaga kandi kubakwa hagendewe ku bibuga bisanzwe bihari, ariko karebwa ko byaba bifite ubushobozi bwo kuba byakwakira iyi ndege. Iyi rutema ikirere kandi ikiyongeraho nuko yagombaga kuba ije kugabanya kuva kuri 15% kugera kuri 20% ku giciro cy'indege ya Boeing 747 yatwariragaho abagenzi. Iyi ndege kandi ikaba ifite 49% by'uburebure ugereranyije no kuva ku butaka ku ndege yari isanzwe ari nini, naho 35% ku byicaro by'iyi ndege